umuvandimwe wanjye twasangiye ubuzima ariko nyuma Satani akabwa ivangamo ndashaka kukubera indorerwamo aho uzajya ureba ubyifuza kumera ko ubu buzima ni kagemu none ni wewe ejo ni njye usibye n'ibyo hari n'ibindi hari ubuzima dukwiye kubamo ubwo buzima bufite imbaraga n'umwami w'abamenyirizo mbaraga ni Yesu wazutse ku munsi wa gatatu afite imbaraga zishoboye gukora icyo we ashaka cyose na ndetse na none izo zirakora jyewe nahisemo gusanga nyirizo mbaraga ni utajya utsindwa izo mbaraga ziteka zidatesha umutwe zitanga amahoro iyo nari ndi nta mutuzo rwose nari mfite oya namufite we n'imbaraga z'ubuzima zitanga n'amahoro mu buzima bwawe uko nakwishura ibaruwa nayisomye niko nasubiza Satani ngo nditabye kuko ubuzima ndimo nonaha nibwo bwa mbere buneye ibyishimo ese ku iminsi idateguza nduzi ngo danje iza ryari wakwisangiye nyirizo mbaraga ukava mu isayo riteye n'isoni ugasanga izo mbaraga zisa n'umuco jyewe nahisemo gusanga nyirizo mbaraga ni utajya utsindwa izo mbaraga ziteka zidatesha umutwe tanga amahoro iyo nari ndi nta mutuzo rwose nari mfite oya namufite we n'imbaraga z'ubuzima zitanga n'amahoro mu buzima bwawe iyo nari ndi nta mutuzo rwose nari mfite oya namufite we n'imbaraga z'ubuzima zitanga n'amahoro mu buzima bwawe iyo nari ndi nta mutuzo rwose nari mfite oya namufite we n'imbaraga z'ubuzima zitanga n'amahoro mu buzima bwawe.